Les mouvements, il tient les mains. Ouais, babou. Mais ouais, j'allais cool. Yeah! Oui, il y a une bonne note. Non, il y a une umugenzi yigendera n'umurodoka yarabigenza yibaze kuza ahantu aba sinabura kumenya ahantu aba gute none se murakorana cyangwa murabana uzi ko ishari yabo kumuhindukije se mana uzi ko ishari yabo nta busitiye ubwanjye nawe gusa ndabeshya beshya iyo ishari mu kirera ntabwo ikirigengo buriya mfite inama ye nawe The Choice Live DJ Mu appreciate sana ndetse nya tracks nziza cyane make sure you guys go stream it kuri digital platforms zose no ku YouTube channel ya La Rena nizere ko muramuha support ishoboka Phil Peter Babu DJ Mu na brand of The Choice We Are Live still nizere ko mukomeje kumera neza muri hirya no hino twakeneye n'undi mutumirwa wacu umwe mu ba actresses b'abahanga cyane mu Rwanda one of the beautiful queens actresses you know arimo ara trending ariko none cyangwa yaje kwambara uyu munsi babu ini next level ubunda ko babu kukunda kuririmba waririmbye ka karirimbo ka active kitwa isha kuntu gatangira gace gatanyara guze nawe ntukajye ubishya ikiganiro aha ipu vugovuya wagweja vugovuya wakimonyo se mani wari witegereje babu hindukira wongere umurebe neza babu ngenda byemera igweja ribyemera uhita umwitegereje urabona ari nk'iki ni urumonyo rwariye koko ariko ubundi ikimonyo si cyo kiva mu musi kwa babu iyo gikuze ntabwo ikimonyo cyo ntize nanjye ikimonyo ntabwo ukizi ariko ubwo ibintu byari sikwiriye ngo ni bimwe mwari mwapanze aya umuntu ahita yidebriya nyine ni ibintu byarahuriranye gutyo bisanzwe byaraje gutyo guze ariko nta nta kaburi imvano ubundi gweja ni iki uyu munsi ayishaje no gusobanura igweja kugira ngo tubirangize kandi nabivuze amazi nta gweja arinywa hari icyondo tugiye guponda hano se amazi ni wowe uyasaba cyane wowe uyatanga no wanda mumuzanira amazi ayisha babu ntabwo ikaze igweja rikuru akigera muri sitidiyo za isibo tivi ayisha yakiriwe n'igweja rikuru igweja ko ryumva rya kwakira uhagurutse reka guhobera nta kibazo babu na mutero ariko wumve ko yahindura kwa kundi bahobera umuntu mani bakanamuti bro oya unafate gutya mani kuse wagiye ubaseri ntukajye wica sikiripiti uzi ko ayishari yabo kumuhindukije se mani uzi ko ayishari yabo ipa ndetse ko utamuteruye mwereke igweja rikuru ukuntu babigenza oya ntagende ukuntu uba ugomba kubigenza ese nukora ubukwe n'umuntu w'umusitiye ufite ibigango mugiye kwifotoza wajya ukora rihaso ataneru ntabwo byakunze oya mwereke babu ukuntu bizaba bimeze ngende igweja ugusitiye wowe nta busitiye ubwanjye wenda nta busitiye ubwanjye nawe gusa ndabeshya beshya ishari mu kirere ko waguterura mani dijemu wadufashije ibintu byose wakoze uyu uterura ibyuma dijemu uterura ngwino twereke na sitiyu yakoze ubukwe kumva sitiyu yakoze ubukwe ngwino ngwino twereke aba yafashe ifoto ngwino uyu muhungu urabona ko ari igikari n'amarinete y'aba sitiyu kuko mwafata ifoto y'ubukwe mwereke gutyo Yeah!
kwerekana ubuye. Mumare ntago nzongera mumare. Eh, rimwe mu sibyo turakwiyiza ishango yabikunze. Ako se babu. Uri rekera umane. Ngarakandi kano yogeye babu. Eh, barabigupye. Birakanye. Aisha ubwo uzogera kwifuza city yukoko. Iri ari city yo. Mu wumvishe yuko ngo nta kintu bihinduraho ngo nta kintu bihinduraho umwana aracyakomeje kwishakira city se wumvishe ibigango byura musore byo bidakora ariko ni fresh dusobanurira ati gweja bivuga iki shabara nsobanuriye ntago nari mbiza ariko arambiye ngo nagasimba abantu borora no muhire no mu rugo ukavamo indodo we gukota igwesha na gasimba urura kavama indodo eh abavama imbara mapamba abavama mapamba magwe eh amavwesha ni akorwamo business nako ari bizi eh ni nubusimba mani buhenze urumva tari bora ho so gusimba tura magwesha nubusimba buhenze bro nako ari bizi ko magwesha bayorora magwesha n'umugabe w'umuntu gusimba ka fake fake wapi shanayi nararibonye kumweru kameze uko nyuma yo gusonora wumvishe turi yo cyangwa ari suye hari murega magwesha arahari barahari ntagari bose ariko barahari mu kiganiro none se none yigiye ikintu cyambabaje n'ukuntu manisheri wawe bahise bamuhindura igwesha rikuru ari umugabo tubana se nako tuzabana nibyiwe nyine ne wabikoze yagaye ese ubu wumva afite imbaraga nk'izagasimba koko cyangwa wumva ari nk'izabana kibazo kare agasimba sindakabona amaso ku mazi ukurikije uko bakagusobanuriye wumva afite imbaraga z'abagabo cyari izudutse ngubwo dorurana risomye ako kaisha ni na keja mana ako shere bakanasheka neza wakabonye kwivugisha ejo muri twakira Brianne hano yararimo arafana Brianne ari kuvuga ngo we nta muntu wo muri city y'umwabana ngo n'utwereka shere wawe ngo tuzamureba tubone murajyanye undi utabana no mu city ngo kubera iki uyu niwe wabivuze oya ni Brianne wabivuze oya arangije oya ariko njye Brianne si bwo niwe bakwemera kundusha Brianne mana usuko ntarinda afite nini ariko bazakora ibintu byose bazabikoresha ntibagakoresha inda gusa bazakoresha n'ikiza n'ibindi byose inda niyo bakwemera afite indi nkingi imurengera ari kuduhisha iyihese niyo ndi kwibaza mbese Brianne ari wowe na Brianne mu maso ubwo reka tugende tuvivu ubwo niwe ugiye kuzajya uvivu mu maso tugiye kuhagarukaho koko naho ubwo naho ari ibintu wakorerwa utinda kumvisha isha ariko kunavuga wenda ahandi mvuga nta kibazo ariko tugeze ku isura ndamukubita ndanamwica uramufite banki ifu y'ubugari cyangwa ni nk'icyondo cyane ariko Brianne aranshyigikiye wenda ni uko hari ahantu tugonganira njyewe nawe ambwira ati reka urashaka umugabo ngewe arashaka ngo warashaka gengo ahubwo urwego nawe yabishyizeho ntago ikiri gengo Brianne ufite inama nawe yabishyize kuri uwe rwego se nawe yabishyize ku rundi rwego ngo abishakishe ingufu kabisa nawe arashaka umusitiyo ese ufite umugabo agashaka kubaga ingo ya Brianne wabyemera cyangwa y'undi mukobwa muri rusange yage ya Brianne nabyemera akubera iki undi mukobwa wapi Brianne nta bintu byinshi ngo wenda ngo yagiye muri mapenzi ngo afite irari ngo ku mutipe mukundana ariko abandi babebe kandi ari umukobwa ni umukobwa yego ariko ntabwo ndabimubona nabyirari nyine wa mukobwa kuno president umuntu ngo ubone afite irari cyavuga ati ebana ariko abandi bakobwa ahera ku rukwete ari tambwe eh nta mugore seko numva umufite umuhari oya nawe yamaze kubigukora ta dishti yageze dishti yage guse kumuvuze ngo hari ikintu cyambere cyo aracyimutse bibaza umuntu nyine avuze nawe mu bantu bose tuba turi kumwe nawe arabizi asyatanzitse oya nyine baba batandukanye urumva Pierre atandukanye na Brianne wakubwira Trump uze ko ukigenda n'abantu bafite irarubiza oya ariko nta muntu tuno sirari irarirega ni ditubamo nyine twese n'umugenzi kese ditubamo irari nta n'umugenzi yigendera nta hantu se muragonganira Paris aho ni fresh arubwo arabona umusore ngo amwifuze
ntago mbizi ni sawa ariko nacyo ubwana ko ari guseka nkagira ubwoba ese ufite benshi cyangwa numwe tuzi wena simo rego twabundanye n'abantu benshi batandukanye ari uwo mfite ubu ari n'uwo nagize ari n'uwo nagize uwo ufite ubu turamuzi muramuzi tutamumenya se sirene se siyembo irene ntago ari we ntago ari we bari bashyizeho ngo tusigaye tubana ngo no mu nzu ntese si byo ntago tubana mu nzu se muharya aba mu gatsata abahe aba mu gatsata bagaba mu gatsata nimukiyeze none se Aisha ubu ngubu abasore abantu ko umusore muteretana nyuma y'iriya saga mubanye gute shani sawa kwera yuko dega umuntu urumva umuntu wiyumvamo akaba ari gweje ariko ntazina nta muntu akomaze ngo mvuge ngo wowe Peter nguri gweja ntazina na mentioninze nta iki bise gute wahira uvuga ngo naragututse biragoye rero urumva ntago yarakara kuko na of course ubwo nabahundana ni gweje nange aje kubura nana nani namubwiye ati hari ikibazo se nange ndi proud yawe tubwire biriya bihe wa mugane ni amagweje akazi aba ura amagweje y'amagore nawe se amagweje amagabo yabaho mbese yako abyarana gute nyine byara abagweje na banyiri gweje n'abandi mva ratangiye nkwibarize n'iminota iri kuducika iriya situation abantu barakuvuze cyane kabisa baranagutuka wowe wari umeze gute muri biriya bihe muri wowe mu mutima wawe sha Peter njye narabyutse ariko ko njye ntabwo nkoresha Twitter nta account ya Twitter ngira nta niyo ngira muri telefone narabyutse mbona message zo kuri WhatsApp ni nyinshi banyorereza ibintu amafoto yanditsemo amagambo mabi tafika sinakoze iki ahubwo bakavuga ngo igweje ndita nibuka ko nabivuze mu kiganiro kwa Irene ndamamagara Irene ndamubwiye ko se urabona ibintu byabereye iwawe arambwiye ati sha rero nta bintu byadanje birimo ariko nugira ikibazo nabidanje ndavuga okay ngira nabidanje noro nsanga Twitter ya gutya Instagram ibintu byose nagenda mu muhanda turamagweje abagabo ibikindi biki nubwa mbere ibyari bimbayeho nubwa mbere nari nisanze muri societe bari kumvuga nabi topic nziza irumvikana topic imbi ntabwo nari nyimerenyereye muno mu buzima busanzwe si nkunda umuntu umbwira nabi ndavuga ndapfuye noneho ndavuga se abagabo abandi nabatutse abagore babo turi inshuti nyine ngiye sinimajinira ukuntu umuntu yumva ngo nigweje ubu nibwo mitekereza ntabwo ariko si ubundi umuntu wiyumvishemo namumesha ninze hehe ariko uriya munsi ntabwo nari mfite gutekereza cyane nagiye muri shuti ndakina ntakinnye numva nkajya ndeba kuri telefone nkabona bari kunyoherereza ibintu ndamuraho data numva biramu nyine mutima nari mbabaye ntabwo nari meze neza ubu se byarashize byarashize wabimazwe ni iki uzi se unabimazwe n'ukuntu abantu bamuhagarara kambwira ati imana biriya nabyadanje komenti mbi ni nziza
barambwiye ati none uri gweja si gweja nawe wavuze ibintu utazi nibiki nibiki ndoro ikintu cyatumye binashira nuko nge nagiye kuri kuri platform kuri kwa sabe nsaba imbabazi ndavuga eh nsaba imbabazi da ndavuga reka ndewe ko bicururuka rero ubigarura ubu ngo abari gweje ubu none ndi proud yabyo janya ubu uri proud yabyo kuko nase ntago zari zivuye ku mutima ngo nta kibazo batumvomera eh nundi nizo nse nge mbyakane ntago zari zivuye ku mutima uya ubu ngo nyine nazisubije inyuma ariko cyageze ari ziri ku mutima Nago Jolise yagombaga ngo gukomeze ko abantu babahuje. Ahubwo narigeje nibwo gukunda Jolise we yavuze. Nimba byarasakuje nko ibyanjye byasakuje simbizi. Bya Jolise bya Jolise we bari. We yaratuje araceceka ibintu birashira iyo tuje ugaceceka birashira. Rero nange ubu ngo nabo uricuza kuba warasabye imbabazi. Oya nsha nago mbyicuza. Ko ari abantu babyegereza umutima kandi ababa bankunda. Ntabwo rero navuga ngo ndabyifuza. Tubwire rero dusoza projet zawe zirakomeje neza nta nkomyi irazamo. Yego, inkindi ya Isha TV nayise nanayizamura, igweja ribigweja, ubu ngubu mfite seri iri gucaho yanarebwe cyane, igweja. Ntabwo se wari warayanditse? Nyandika. Ubwo igweja, ubukina umusore w'igweja cyangwa? Soro babarigu ari magweja. Sinyiragweja, umwana wacu yitwa Kagweja. Yego, ko data watweze. Uri fresh? Ye. Na amazina gusa cyane ibikorwa biba ari by'amagweja. Ni bikorwa nyine nibyo. Ko nyina magweja. Nange munze ni ikintu. Kandi tugomba kuzana abana b'amanyonyoni bari mu munyo. Bakimonyo. Urumva rero byanatumye nibuka YouTube yanjye ndayizamura. Ubu ngubu mpagaze neza na bishingira komeje. Ariko abantu batwitaho. Na account nkoresha hari umuntu witwa Inkindi Aisha. Nabonye gipostinga avuga ngo ngo n'ubundi muri amagweja so nge ntago nge nkoresha Twitter narabivuze ngo ibindi bibaza bimenyane nawe ya reka rero tugane ku musozo ubwo tukubwire tuti komeza nyine utere imbere projet zawe zigende neza ako hari ikibazo nashaka kumubaza nuko nkibagiye kijyanye n'imishinga ye nishinga akubwo ngubwo nzakikubaza ubuta eh uyu munsi uri bo hosting nicyo cyazo cyane mana nshaka kubaza eh nda host wakanda uhiye wakanda kabeza ah fresh sun Aisha wakoze rero eh ubukwe urabufite vuba Irene turaze kubivugana ah indese njyana Irene ariko tuzakora ubukwe kangaho hundi reka dusore zangara rero dushimira abantu bose batubaye hafi ni the choice live yaba Brenda Babu ese na DJ Mo na ubutaha imani komeze barinde the choice live